Numwanya mwiza uyu nawo ni umusanzu w'abantu tuvuga ko bakoresha social media platform ubundi ibintu nk'ibi nibyo iba zarashyiriweho iyo turebye igihugu cyacu uburyo giteza imbere technology ndavuga technology ndavuga n'ubu buryo yorohereza uburyo bwo gukoresha za social media imbuga nkoranyambaga aho internet yoroshywa kugira ngo buri muntu wese abe yabasha kwaccessinga ku makuru bigaragaza neza ubushake bwa leta n'ikiba kigambiriwe nuko leta iba yaramaze gusobanukirwa neza ko imbuga nkoranyambaga ni ikintu cyiza cyoroheje itumanaho aho bifasha abantu kujijuka kubona amakuru gutanga amakuru gutangaza amakuru mu buryo butandukanye ubwo aribwo bwose ariko nk'uko mubizi iyo hari opportunity ije cyangwa hari uburyo leta iba yarashyizeho hari abantu beza babukoresha kuko babona ko ariyo gahunda ya leta iba yashyizeho hakaba n'abandi bantu nyine babukoresha mu buryo butari bwiza ibi rero ni ibintu iteka twumva ko twajya tuganira n'abantu tukabahugura ndetse tukabibutsa ko igomba gukoreshwa mu buryo bwubahirije amategeko kunyuranya nayo biba ari bibyara ikibazo cy'uko wanyuranyije n'amategeko urumva rero umuntu yanyuranyije n'amategeko igikurikiraho ni uko amategeko akurikizwa tugarutse rero kuri ibi byo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo ni inshingano ya buri munyarwanda iyo tuvuze ngo ni inshingano ya buri munyarwanda ni uko dufite aho tubikomora izi nshingano tuzikomora ku itegeko nshinga twitoreye aho itegeko nshinga muri preambule bavuga ngo twiyemeje gukumira no guhakana icyaha cya jenoside kurwanya ihakana n'ipfobya bya jenoside kurandura burundu ingengabitekerezo ya jenoside nibyo igaragariramo byose amacakubiri n'ivangura bishingiye ku moko ku turere n'ibindi ibyo ari byo byose noneho rero ubwo tugarutse ku buhanzi n'ubunyamakuru kuko ngira ngo niyo topic turiho ku buhanzi n'ubunyamakuru n'imyuga ibiri ngenda bifata nk'imyuga ni imyuga ibiri itunze abayikora ariko noneho navuga ngo ni two ways traffic ni ukuvuga ngo umunyamakuru cyangwa umuhanzi wenda dufata urugero rw'umunyamakuru umunyamakuru ashobora gufata amakuru runaka akuye muri leta akayageza ku baturage ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo afatanya na leta kugira ngo abaturage basobanukirwe gahunda izi n'izi hariho noneho n'ibyifuzo by'abaturage kubigeza kuri leta urumva ko aho ngaho nk'abambanjirije nabo bagiye bavuga ikiraro ni ukuvuga ngo bakora izo role zombi ni ukuvuga ngo rero iyo bakora izo role zombi baba bari hagati baba bagomba kuba abahuza beza bagakoresha platifomu neza ngira ngo mu mateka turazi ukuntu itangazamakuru ndetse n'ubuhanzi byagiye bikoreshwa nabi turashima ko leta y'u Rwanda igenda ifasha abantu muri ubu bwisanzure bwo guhitamo icyo umuntu yumva kimunezerera gusa muri ino minsi nyine hagenda haboneka imbogamizi zimwe na zimwe simvuga ngo imbogamizi ngo wumve ngo ni imbogamizi zidafite umuti ni imbogamizi zifite umuti zifitiwe n'ingamba kugira ngo izo mbogamizi ziveho wenda iyo twavuga nk'imbogamizi ya mbere hari ba bantu banze guhinduka cyangwa se navuga ngo banze kuva ku izima burundu bumva ko bagomba kugumya gukura kwiza ingengabitekerezo ya jenoside kuyipfobya guhakana kuyihishingiro bitewe n'amateka cyangwa n'uruhare bayigizemo ugasanga nibo bantu birirwa bavuga ati dupfobye ndetse rero naho bibera bibi ugasanga ba bantu ubwo bari mu bihugu byo hanze bahawe ubuhungiro cyangwa se residence ugasanga noneho ikibazo kirimo barabyinjekta mu bana babo mu bavandimwe babo ugasanga nabo bana baragenda muri ibyo bintu byo
mbega bakisiga ibyondo cyangwa umwanda wabase, kandi mu by'ukuri bo bagombye kuba basobanukirwa babona bagomba kubabaza ukuri. Iyo ni imbogamizi ya mbere. Aba rero nubwo mvuga ngo ni imbogamizi, ariko n'ubundi byanze bikunze ukuri kuzabakura ku izima, kuko nta na rimwe ikibi kigeze gitsinda. Iteka ukuri kuratsinda. Rero n'ubundi baratsinzwe, batsinzwe icyo mvuga. Hari abantu bajyaga ngo yatsinzwe ruhenu. Gutsindwa ruhenu ubwo ni bya bindi nyine, utsindwa burundu burundu. Impamvu mvuga ngo batsinzwe burundu nuko nta kindi kintu basigayeho usibye kwihisha inyuma ya social media, bakavuga amagambo ya naya. Nta kindi basigaye, nta ushobora gutinyuka ngo ajye mu ruhame. Niko kwita kwisha inyuma y'amazina kugira gute aka. So ingamba zo kubarwanya zo zirahari. Nuko icya mbere ni ukubabeshyuza, icya kabiri nuko izina ryose bashobora gukeka ko bihisha inyuma yaryo riramenyekana, wikoresha naho abikora ari byose biramenyekana. Indi ya kabiri rero ni imiterere y'ikoranabuhanga ubwayo. Ikoranabuhanga ubwayo yemera abantu ko bashobora kuba bakwihisha inyuma y'ayo mazina, cyangwa se agakora ikintu kibi agapfobya cyangwa agahakana jenoside, agakora nk'icyaha kigira ingaruka ku bantu benshi bari mu gihugu. Nk'ubu ngubu hariho abantu usanga bapfobya ibyo bakoze bakabyohereza hano mu Rwanda, ugasanga biragira ingaruka, biratoneka abantu cyane cyane usanga nko muri ibi bihe, ugasanga yarategereje ngo azakore ibintu nk'ibyo ngibyo. Abo nabo ni imbogamizi zabo. Hariho abantu ubu ngubu bahari muri ibyo bihugu ngira ngo barazwi, ariko nabo ni babandi nyine muri ya kategori y'abantu batsinzwe ruhenu badafite. So imiterere yayo yemerera abantu bamwe na bamwe kuba bakwihisha cyangwa se kuba yakora icyaha kikaba cyagira ingaruka ku bantu benshi bari mu bindi bihugu. Indi ya gatatu rero ni ibihugu bidafite ubushake bwo guhakana, bwo guhana abapfobya jenoside cyangwa se abayihakana bakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside. Hano hari ibihugu bimwe na bimwe usanga bidafite umwete ndetse bidashishikajwe no kuba byahana abo bantu, ari abayipfobya, ari abayikwirakwiza bose. Ibyo rero nabo izo nazo ni imbogamizi zimwe, ariko iyo mbogamizi nayo ibifite uburyo ikemuka, ibifite ingamba zayo. Ni uko ibihugu biragumya bigakorana, inzego zikagumya zigakorana. Nta na rimwe u Rwanda tuzigera duceceka duceceka tuvuga duti mwebwe mwa bihugu mwe murabona mucumbikiye abantu aba n'aba, kandi aba bantu bari gukora ibyaha byo gupfobya jenoside, byo kuyihakana, byo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, gukwirakwiza imvugo z'urwangano, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hariho ibihugu bimwe bibyumva bigakora icyo amategeko asabwa, ariko hari n'abandi bakinangiye. Gusa nta n'igitangaza, hariho ibihugu bimeze gutyo. Kuba kugeza iki gihe tugishaka tugisaba ibyo bihugu kuba nibura bahana abantu bakoze jenoside bahungiye, cyangwa se bakabohereza mu Rwanda tukabacima, ariko baracyatera hagati muri yinyo. So izo ni imbogamizi, ariko n'ubundi nabwo ingamba zazo nuko ijwi ry'u Rwanda iteka ritazigera riceceka mu kurwanya abo bantu, ndetse tugaragariza n'ibyo bihugu by'amahanga ko kurwanya jenoside, kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ni bimwe mu bintu ibihugu biba byariyemeje, ibihugu mpuzamahanga biba byariyemeje. Kuko jenoside ni icyaha international, so numva ko rero nta gihugu kitagombye kuba cyagombye kubyirengagiza. Indi mbogamizi ni bamwe mu bantu bitwikira umutaka w'ubunyamakuru cyangwa ubuhanzi, usanga arakoresha wa mutaka arawihishamo, ariko mu by'ukuri we ubwe afite gahunda yo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se gukurura urwikekwe, amacakubiri. Ugasanga ni arawihishamo, abo bantu nabo barahari kandi barakurikiranwa iyo hagize urenga umurongo.
hari nabo nababwirwa ko abagirwa inama yo guhitamo kuko hariho abusanga ibiganiro batanga ukabagira inama ukababwira ati wowe nukomeza gutanga ibi biganiro nubwo uri umunyamakuru nugumya kujya gukomeza muri uyu murongo bizarangira uguye mu cyaha kandi nubwo mu cyaha amategeko azakurikizwa hariho ababyumvise babivamo baguma muri editorial line itaganisha ku byaha abandi barabyanga amategeko arakurikizwa hari ibindi navuga abitwikira nabo umutaka w'umunyepolitike nabo barahari mujya mubumva akita umunyepolitike ariko ugasanga agenda ye ni ugukurura urwikekwe hagati y'abaturage n'abayobozi cyangwa se gukwirakwiza imvugo ngo bakore debate ngo baganire kuri sije runaka ijyanye na jenoside yakorewe abatutsi ugasanga nk'umunyamakuru topic yavuze discussion bari buganireho akavuga ngo ese koko jenoside mu Rwanda yarabaye come on icyo ntabwo ari ikintu cy'ikibazwa ni ibintu isi yose urumva ikintu iyo ironi abakoresheje abafite agenda yindi buri make agenda ye ni uguhakana kuko kugeza igihe gihe nta muntu wari ukuri kuba agihakana usibye nyine bamwe bashaka banze kuva ku izima kubera uruhare bagize muri jenoside ubwo nari navuze rero ubwo nari nsubiye ku kuri ya mbogamizi y'abitwikira umutaka w'itangazamakuru hari noneho abitwikira umutaka w'umunyapolitike nabo usanga bakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside kuko ugasanga politike ni ibyo ngibyo no gukurura urwikekwe hagati y'abanyarwanda n'abantu abandi rero nabitwikira ngo mu mutaka w'uburenganzira bwabo bwo gutanga ibitekerezo bwo kuvuga icyo bashaka nibyo koko itegeko nshinga ziha buri munyarwanda ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo nk'uko tubibona mu ngingo ya 38 itegeko nshinga ni ry'abanyarwanda twese nibyo ariko buri itegeko nshinga naryo ryashyizeho umurongo ntarengwa uvuga ati nubwo watanga ibitekerezo uramenye udatanga ibitekerezo bibangamiye ituze rusange rya rubanda iyo tuvuga ituze rusange rya rubanda icyaha icyo ari cyo cyose buriya kiba kibangamiye ituze rusange rya rubanda igihe rero mu mvugo zawe ukoresha imvugo zigize ibyaha zikurura amacakubiri zihembera urwango icyo gihe uba utangiye kubangamira ituze rusange rya rubanda abaturage